Tekereza neza, ukiri muzima. Ese bireba ndeye, nawe birakureba. Umva rero, tega amatwi, byiteho. Nawe birakureba, twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe imyifatire ishobora gusenya umubano w'abashakanye umugabane wa kabiri. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka, tugushimiye ko wabanye natwe, tukaba twongeye guhurira ku murongo w'inyakiramajwi, izina ryawe rihimbazwe. Uwiteka, tugiye kurebera hamwe ibishobora gusenya ingo zacu. Turagusaba ngo uduhe gusobanukirwa, ndetse uduhe n'ubwenge bwo gushishoza, tubashe gukora icyiza cyateza imbere imiryango yacu, maze abayirimo banezerwe. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Mu kiganiro cyacu cy'ubushize twarebeye hamwe imyifatire imwe n'imwe ishobora gusenya umubano w'abashakanye. Tubona mu byo twabonye hari harimo ko ibishobora kuba impamvu mbi zishobora gutera gutandukanya abashakanye, cyangwa kuba impamvu y'amakimbirane mu muryango. Twabonyemo ubugare cyangwa kuba ingare, rikaba ari ijambo rikunzwe gukoreshwa cyane ku bagore, bakavuga ngo umugore w'ingare. Babivuga iyo babonye umugore ushaka kurenga inshingano ze, agashaka gutegeka umugabo, kandi Imana yaragize umugabo umutware w'umuryango. Iyo umugore rero ahuza umugabo ku nkeke, agashaka kuba ari we uyobora, atanayoborana urukundo, ibyo rero bisenya umubano. Kandi twabonye ko guhindura umugore umeze atyo bitoroha, nk'uko Umwami Salomo yabyanditse mu gitabo cy'Imigani, igice cya 27, kuva ku murongo wa 15 kugeza ku murongo wa 16. Aravuga ngo umunsi w'imvura y'urujojo rudahita n'umugore w'ingare uvuga urudaca birahwanye. Ku murongo wa 16 bakavuga ngo ushaka kumubuza ni nko kubuza umuyaga, azamufata anyerera nk'amavuta. Twabonye ko indi myifatire ishobora gusenya umubano w'abashakanye ari umujinya twise umujinya w'umuranduranzuzi. Ni umujinya umuntu agira akenshi kuko mugenzi we aba yakoze ibyo undi atifuza, bigatuma arakara. Akenshi iyo umuntu arakaye yumva yaha isomo mugenzi we, rimwereka ko yamuhemukiye, ndetse rimwereka n'urugero rw'uburakari aho rugeze. Ariko Bibiliya iratubwira ngo nurakara izuba ntirikarenge ukirakaye, utavaho ucumura. Kandi uyu mujinya nise uw'umuranduranzuzi, twasanze ko akenshi ushobora kugukoresha ibikorwa cyangwa ukakuvugisha amagambo utatekerejeho neza, ashobora no kugira ingaruka kuri wowe no ku muryango wawe. Indi myifatire ishobora gusenya umubano w'abashakanye ni ugucyurira mugenzi wawe. Niba ushaka ko urugo rwawe rusenyuka, uzajya ukoresha inturo cyangwa ucyurira uwo mwashakanye. Ariko niba ushaka ko urugo rwawe rukomera, gendera kure kandi wirinde inturo, wirinde gukoresha amagambo acyurira. Ubushakashatsi bwerekanye ko ingo nyinshi zisenyuka kubera ko abazigize bahora bacyurirana, kandi uhora ku nturo ntabwo ashobora kunezerwa.
twabonye ko ibikorwa bibi bigira icyo bikora muri banki y'urukundo ya mugenzi wawe. Kandi n'imyifatire myiza ikongera amarangamutima muri ya banki y'urukundo ya mugenzi wawe. Uyu munsi rero tugiye gukomeza tureba indi myifatire ishobora gusenya umubano w'abashakanye, ikagabanya amarangamutima y'urukundo muri ya banki y'urukundo. Imyifatire yo kurambirwa n'ubushotoranyi. Kubera impamvu zimwe na zimwe, abagore benshi bemeza ko abagabo bagira imyifatire yo kurambirwa. Bakarambirwa urugo ntibongere kwitabwaho, kuko barambiranye, ariko n'abagabo benshi bakavuga ko abagore bagira imyifatire cyangwa imyitwarire y'ubushotoranyi. Niyo mpamvu nagendanishije kurambirwa n'ubushotoranyi. Hari umuntu wavuze ngo abagore barongorwa bibwira ko bazahindura imwe mu myitwarire y'abagabo babo niba ari umugabo ufite ingeso runaka. Umugore amwemera azi ko namara kugera mu rugo iyo ngeso azayimukuraho, niko aba yibwira. Naho umugabo we iyo akirambagiza ababona ari umwami, akumva ko nanagera mu rugo azakomeza kuba umwami, icyubahiro kizahoraho. Iyo rero ageze noneho mu rugo, umugore akabona imico cyangwa ibindi bintu ku mugabo we kandi akumva atabyishimiye, ahita atangira ka kazi ko gushaka kumuhindura. Yabigerageza rero kuri uwo mugabo ushaka gukomeza kwikubahwa no kwakirwa uko ari nk'umwami, ntibibashe gukunda. Ubwo buri wese agatangira kumva akomeretse, aho kubitsa muri ya banki y'urukundo ugatangira kubikuzamo. Iyo bikomeje gutyo rero bigahinduka imyifatire ihoraho, usanga muri ya banki y'urukundo amarangamutima yose ashizemo, noneho yashiramo urugo rugasenyuka. Hari umugore umwe waterwaga umujinya n'imyitwarire y'umugabo we, uburyo yambara imyenda umugore abona ko ituma abantu babona ko atarimbye. Uwo mugabo kandi akaba yakundaga kurya ngo yasamye cyangwa akavugana ibiryo mu kanwa. Ijugu rye iteka rihora rivugira hejuru, akajya avuga kangara. Nubwo umugabo yakoraga ibyo byose, ntabwo yari afite umugambi wo kurakaza umugore we, ahubwo bimwe yabikoraga atabizi biri mu myifatire cyangwa mu myitwarire ye. Ariko umugore kuko atabyihanganiraga agahora amushotora, amubwira amagambo amutesha agaciro kubera iyo myitwarire. Iyo aza kuba afite umugore udafite amagambo y'ubushotoranyi, yari kumwigisha cyangwa akemera kubana nabyo, kuko bimwe byari byaratewe n'imibereho, nuko yarezwe, nuko yabyirutse, maze biba mu byubaka ubumuntu bwe cyangwa ibyo nakwita personalite ye. Uwo mugore rero yasabwe kwemera umugabo uko ateye, maze ku kibazo cyo guhitamo imyenda agasaba umugabo we ko umugore ariwe wajya umuhitiramo iyo yambara, bityo akanezerwa. Noneho no kuvugira hejuru, yabavugiye hejuru akamusaba kugabanya ijwi ko yumvise gutyo gutyo, kandi akabikorana umutima mwiza, nta mvugo ishotorana cyangwa ishobora kubyutsa kamere akoresheje. Wa mugabo nawe agiriwe inama yo kwirinda kuremerera umugore we kubw'iyo myitwarire wamugiraga inama, ko agomba kuvuga uko ashaka, akambara uko ashaka, akarya uko ashaka, ngo niba umugore we atabikunda azahaguruke agende, ko n'ubundi yamurambiwe kubera amagambo ye y'ubushotoranyi. Iyo umuntu yarambiwe undi rero biraruhije kugira ngo agire icyo akora kimunezeze, ahubwo abayumva abanye nawe byo kurangiza umuhango. Uwo rero ntushobora no kumwumvisha ko ari kubangamira mugenzi we, akora uko abyumva atitaye ku cyo mugenzi we aza kubitekerezaho. Kandi niyo umuntu afite amagambo cyangwa ibikorwa by'ubushotoranyi, buri gihe mugenzi we aba yiteguye guhangana no kwirwanaho kugira ngo ataza kumukomeretsa. Niyo akoze ikintu cyiza undakibonamo umutego uza kurangirira aho gukomeretsa. Ni ukuvuga ngo iyo wishyizemo ko umuntu ahora avuga amagambo mabi mabi, niyo avuze ikintu kitari kibi cyangwa atarakwiye ku mutima, nta n'ikindi kiri inyuma yacyo yatekerezaga, wowe uhita ukibonamo ikindi, tugahita utekereza uti buriya ko yivugishije kuriya hari ikindi kiri inyuma, buriya ko akoze kuriya hari ikindi ashakaho, buriya aranshakaho iki? Ubushotoranyi, kubera ko wabyishyizemo ko ariko ateye. Hari nubwo iyo myifatire
iba atari uko umuntu ateye ahubwo ari mu bikorwa umuntu akora ugasanga kera mukirambagizanya mwakundaga wenda mwese umupira cyangwa mukawurebana hamwe mwumviraga radio hamwe mwakoranaga siporo hamwe kubayikora mwarebanaga televiziyo hamwe mwakinaga amakarita hamwe mwakoraga imirimo itandukanye mufatikanyije yo mu rugo kandi mukumva muranezerewe ariko uko mugenda mubana ukagenda ubona kwa gukorera ibintu byose hamwe umaze kubirambirwa ugatangira kujya ufata icyemezo cy'ibyo ukora wenyine cyangwa ugahindura ibyo wakundaga kuko utagishaka kugira ibyo uhuza na mugenzi wawe yitangiye kuvuga ngo n'akazi ke aho ujye ushyiraho akabazo kuko agahinda k'umugore kagombye kuba nak'umugabo agahinda k'umugabo kagombye kuba agahinda k'umugore mu yandi magambo ntabwo ushobora kwishima mu gihe mugenzi wawe ababaye kuko icyo ugomba guharanira ni icyashimisha uwo mubana akanezerwa ariko iyo utangiye kuvuga ngo n'akazi ke ngo ntacyo bikubwiye ubwo n'isano mufitanye iba itangiye gupfa nk'uko ubabazwa n'icyababaza umwana umuvandimwe wagombye kubabazwa cyane n'icyababaza umukunzi bityo biba bikomeye uburemere bw'agahinda buriyongera iyo umuntu ababajwe n'umukunzi ababajwe n'uwakagombye kumuhoza ni ukuvuga mu yandi magambo iyo utangiye kumva ngo n'akazi ke ntacyo bimbwiye ni uko isano iri hagati yawe n'uwo muntu iba yatangiye gupfa wakagombye kubabazwa n'ikibabaza mugenzi wawe kuko umufata nk'aho ari wowe umufata nk'aho muri umwe ariko nimba utangiye kubona ko ibimubaho ntacyo bikubwiye uko yamererwa kose ntacyo bikubwiye kuko ibyishimo bye byakagombye kuba ibyishimo byawe umubabaro ukaba umubabaro we ariko iyo utangiye kuvuga ngo n'akazi ke biramureba icyo gihe isano iri hagati yanyu iba itagifite agaciro rero kandi nta kintu kibabaza nko gukomeretswa n'umuntu witwa ko ari umukunzi wawe n'umuntu witwa ko muri umwe n'umuntu witwa ko musangiye ibintu byose kimwe iyo rero ufite imyifatire y'ubushotoranye ngo igihe cyose ushake icyakomeretsa mugenzi wawe cyangwa iyo wumva urambiwe kandi udashobora kuva muri urwo rugo warasezeranye kuzarubamo akaramata bituma ugira imyitwarire yereka mugenzi wawe ko atagisamaje bityo ko no kuba iruhande rwe cyangwa gukorana ibikorwa bimwe na bimwe bikurambira ubwo umenye ko kabaye ko ugomba guhagarara ugatekereza ku mibereho y'urugo rwawe kuko rurimo rurerekana ibishashi by'uko rugiye gusenyuka kandi umugambi w'Imana ndetse n'uwo wari ufite ujya gufata icyemezo cyo kubaka urugo ntabwo harimo ko nurambirwa cyangwa nunanirwa uzataha ahubwo harimo ko uzajya ushaka icyanezeza umufasha wawe iteka ryose kandi ko ikibazo cyose cyavukamo mwakagombye kugifatanya mugafatanyiriza hamwe mukagishakira umuti kugira ngo muharanire uburambe bw'urugo rwanyu kurambirwa rero ni ibikorwa by'ubushotoranye bishobora kwica umubano w'abashakanye nk'ibindi twabonye hejuru kandi ibyo byose bibikuza amarangamutima muri ya banki yacu twise y'urukundo twatangiriyeho mu kiganiro cyacu cy'ubushize yaba ku bagabo cyangwa ku bagore bose bibagiraho ingaruka zikomeye kandi birababaza cyane ku mugore wumva ko agomba guhindura umugabo we uko byagenda kose kandi n'umugabo bikamubabaza iyo abona umugore ashaka kumuhindura uwo atari we iyo mibanire rero ntituma abantu bumvikana ahubwo itera amakimbirane abagore benshi bumva ari ibisanzwe mu mibanire yabo n'abagabo bakifuje ko umugabo ahinduka kugira ngo umubano ugende neza areke inshuti mbi umugore niko abazita atahe kare amufashe imirimo yo mu rugo cyangwa se amufashe gukoresha abana za devoir ibyo byose rero umugabo iyo atabikoze umugore arababara kandi yashatse kumwereka ko atari kubikora ko ari mu makosa bituma umugabo abona ko umugore ashaka kuba ari we ushyira amategeko mu rugo nawe agashaka kwitwara kigabo no kwihagararaho nk'uko bivugwa ngo atazasuzugurwa n'umugore ubwo rero amarangamutima y'urukundo ku mpande zombi akagenda ashira ku buryo usanga umuntu asigaranye ubusa
ni hahandi wumva urukundo rushize hagakurikiraho impamvu zidafatika nizifatika nizidafatika zigaragaza amakimbirane kuburyo abaza umuntu ngo mupfuye iki cyangwa mwapfuye iki ugasanga nta kantu kubusa katakagombye kuba imbarutso cyangwa impamvu yo gutongana cyangwa kuba bagira ikintu bagiranaho ngo ntiyamfashije abana gukora kubasubirishamo cyangwa kubakoresha devoir ukibaza ako kantu kubyo kashobora kugeza ahantu abantu barwana bikakuyobera cyangwa ugasanga ngo ntiyamfashije mu murima cyangwa twahinganye agomba kumfasha ntiyasubiye gutera intabire cyangwa ntiyazamukaniye amazi ntiyanyashirije urukwi ugasanga ni utuntu kuduto dutoya tutakagombye kuba ikibazo ariko iyo ukurikiranye usanga n'ubundi hari ibindi byinshi biri inyuma byagiye bibikwa bibikwa iyo hari ukutumvikana hatangira kuza umwuka mubi niba umugore hari icyo atishimiye agasaba umugabo kukireka rimwe kabiri se gatatu akabona nta mpinduka abona ubwo nawe atangira guhindura ingendo agatangira gushaka uko yirwanaho cya kibazo akagihuza na nyiro kugikora ashobora kukwitirira ibikorwa byawe ashobora guhitamo guceceka akaruca akarumira ashobora kwiyemeza kujya atongana buri joro ni hahandi usanga abantu babana mu nzu ariko bakaba batavugana icyo gihe biba bitangiye gupfa kuko umuntu wese yarimwe ari ikiremwa kigomba gusabana no kwakirwa biri mu byo umubiri ukenera by'ibanze ngo umuntu abeho uzasanga iyo bimeze bityo rero umwe abona atitaweho ashobora kwirundumurira mu kazi agakora akagaha umwanya ukomeye ku buryo yibwira ati hariya mu rugo narahombye reka nungukire mu kazi akaba ariho ashaka ubuhungiro kubateye imbere usanga bahungira mu mikino ngororamubiri cyane bakayiha umwanya wabo wose abandi bagaha umwanya wabo wose ibiyobyabwenge bagatangira kunywa inzoga cyangwa se bagatangira kunywa itabi ryinshi hari n'abahungira mu by'iyobokamana bakajya mu mirimo y'idini cyangwa y'itorero bagaha umwanya wabo wose ibyo mu itorero aha binyibukije umumama umwe wari ufite umwana utangiye kugira ikibazo cyo mu mutwe kandi yari umwana w'imfura yabo umuhungu ubona umuryango washyizemo amizero yawo batanzeho ibintu bikomeye n'amafaranga kugira ngo bamwigishe ariko bigeze ku myaka 17 uyu mwana ageze mu wa gatanu segonderi atangira kugira ikibazo cyo mu mutwe igihe umugabo n'umugore bakicaye ngo batangire kureba se bigenze bite bitubayeho ni ibiki ahubwo rimwe akajya ashinja undi ko nta ruhare agira mu burwayi bw'uwo mwana umugabo afata icyemezo cyo guhunga urugo n'umugore ahunga urugo umugabo ajya mu nzoga umugore ajya mu byitorero akajya kuba ari wa muntu ukubura urusengero buri munsi wa muntu ujya gutunganya ibyo mu rusengero wa muntu umenya ko indabo mu rusengero zimeze ndetse akajya yita ku busitani bw'urusengero igihe cyose ugasanga ku rusengero hari isuku iteye ubwoba kandi nziza agahora iteka ategereje gahunda z'abanyamasengesho akaba muri bya bihe byo gusenga bya buri gitondo ku buryo igihe cyose ubuzima bwe bwose bwahindutse ubwo ku rusengero icyo gihe rero ntabwo uwo mugore ari muri ibyo bintu kuko ari inshingano agomba gukora kandi ko ntabwo yanabihimbirwaga byari ukwitanga ahubwo birimo nko gushaka ubuhungiro bwo guhunga ikibazo hari nabo rero noneho umwanzi ashobora kuyobora ku nzu z'abagore cyangwa abagabo batazi Imana bakaba batangira gushaka ubuhungiro ku mugore wa kabiri cyangwa bagashaka umugabo wa kabiri bose bibanga kuko bumva ko aho bumvwa kandi bakirwa neza kurusha mu ngo zabo kuko nta ntonganya bahurirayo nazo abana nabo bagerwaho n'umwuka utari mwiza uri mu rugo nubwo wakwibwira ko ari bato batumva cyangwa badasobanukirwa n'amagambo muvugana nk'ababyeyi ariko bitegereza cyane kurusha uko twibwira bazi kumenya umuntu wishimye ubabaye urakaye byose rero bibagiraho ingaruka nyinshi ku mikurire yabo ndetse atari no ku mikurire gusa no ku mitekerereze yabo no ku bwenge bwabo mu rugo aho kubabera ahantu h'umunezero kandi hari amahoro ahubwo hababera ahantu h'amaganya n'umubabaro ndetse rimwe na rimwe hari n'abahatoroka bagahitamo kujya kwibera mu muhanda cyangwa mu miryango yindi itari iwabo ariko ko bigenda kose abana ingaruka zikunda kubagaragaraho bahuye n'ibyo bibazo harimo n'izo guhungabana
ndetse rimwe na rimwe bakiga n'ingeso mbi zitandukanye, ubwo bigatuma ubumuntu bwabo uhura n'ingorane bakazakura badafite ubumuntu buzima. Nk'uko twabibonye mu biganiro byacu byahise, iyo ubana n'umuntu uhora ugucyurira, bigeraho rwa rukundo wari umufitiye rukagenda rugabanuka kugeza igihe rusa nk'aho wumva ko rugushizemo. Ahari urukundo ahubwo hagasimburwa n'urwango. Hari umugore watangaga ubuhamya avuga uko umugabo yahoraga mucyurira, uko angana, kuko yari yariyongereyeho ibiro 30 nyuma yo kubyara, byanga gusubirayo ku buryo yahindutse cyane. Noneho umugabo akajya buri teka amuserereza amucyurira uko asigaye angana, ko ameze nk'umufuka, ko nta bwuzu agiteye. Bigeza ubwo amarangamutima mu mugore ashiramo, ku buryo ndetse no gusabana mu buryo bw'imibonano mpuzabitsina umugore byamushizemo, akumva nta bushake akigira, ku buryo umugabo yari asigaye abona abandi bagore akumva aribwo yagira ubushake, yarebuwe agahita afunga amaso ngo adakomeza kumwitegereza. Umujyanama mu by'imitekerereze yabajije umugabo ati, iyo ucyurira umugore wawe ukamutesha agaciro, ni gute we yagukunda? Ahubwo atangira kubabara akarakara, nyuma akaba ikinya. Ubwo muri yabanye y'urukundo ntacyo azongera kubitsamo, ahubwo azajya bikuza gusa, kandi n'ubundi ntakikirimo. Niho uzasanga umuntu atangira gutekereza no kuba yava mu rugo, ubuzima bugakomeza, kuko nta mpamvu n'imwe ababona ituma akomeza kubana n'umuntu yita ko atamushaka. Akenshi iyo rero aho kubwirwa amagambo meza agutera imbaraga, ukomeza kubwirwa amabi, bituma utakaza icyizere muri wowe, ndetse n'ubushobozi wiyumvagamo bukagenda bushira, ku buryo usanga umuntu agera n'aho yumva kubaho ntacyo bikimumariye, agatakaza n'icyizere mu bandi bantu. Icyo gihe kubana neza n'abo muryango ntibikunda, kuko uba wumva ntacyakuvaho cyashimisha abagize umuryango, ubwo ugafata icyemezo cyo kubyihorera. Ntugire icyo wibwiriza, ntugire icyo ukora. Ibyo rero bikongera uburemere bw'ikibazo, kuko uwo mubana aguhoza ku nyuro, noneho yongeraho ibindi byaha, niba ariko navuga ubunebwe, umwanda n'ibindi, kuko byo byavugika. Ntabwo wabwira umuntu ngo mvuye hari kubera ko batakinkunda cyangwa batakinyereka urukundo, ariko iyo uvuze tera umugabo ni umunebwe cyangwa uriya mugore agira umwanda, birumvikana. Kubwira umuntu ngo uriya mugore yarabyibushye niyo mpamvu ntakimushaka ntibyoroshye, nta n'uwabyumva. Ariko kuvuga ngo uriya mugore agira umwanda cyangwa ubunebwe, byo birumvikana. Noneho abantu bagatangira guhishingiro imyitwarire y'umugabo cyangwa imyitwarire ye. Ikindi gikunda kugabanya amarangamutima muri yabanye y'urukundo ni ugutunga urutoki undi, ni ukuvuga ibibaye byose ukavuga ngo wowe wowe wowe. Akenshi iyo ushinja umuntu icyo akora ni ukwirwanaho yiregura, ubwo rero ntibizagutangaze ko kuvuga ngo wowe wowe bitazaguteranya n'umufasha. Niba utaha mu gicuku ntacyo ujya ufasha muri urwo rugo, ubahe urasinda uratongana. Icyo umuntu akora ni ukwirwanaho. Niyo mpamvu rero ibyiza ari uko wavuga amarangamutima yawe ugereranyije n'imyitwarire y'uwo mubana, ukavuga uti, birambabaza iyo utashye wasinze, birambabaza iyo utamenyesheje ko uza gutinda, bintera impungenge iyo bigeze saa yine z'ijoro ntazi aho uherereye, birampungabanya iyo uhorana intonganya, iyo wabanje kuvuga ibyiyumviro byawe bigabanya uburemere mu mutwe w'uwo ubwira, noneho agaharanira kuba yakora ibigushimishije. Ariko ni byiza ko no kuvuga ibigushimisha, ntukajye iteka ryose uvuga ibitagenda gusa, kuko umuntu ageraho akibaza niba nta kizima ajya akora, bityo akabona ko uri intashima, ndetse na kwa guhinduka umugereranyije umutegerejemo ntushobore cyangwa ntuzagire igihe ukubona. Ibi ntabwo nabivuga ku bashakanye gusa no ku bana bacu. Ni byiza ko iyo aba yakoze ikintu cyiza kumushimira, ukamenya ko icyiza cyakozwe ukanagishima, kandi yaba yakoze n'ikibi nabyo ukabimumenyesha. Ibuka ko Imana ishobora byose kandi ariyo idufasha mu bidukomereye. Yigire nyambere uyisabe kukuyobora no kuguha gukunda mufasha wawe, kuko niba yaremeye ko mubana yifuzaga umunezero wanyu, kugira ngo umunezero ubeho hakenewe ubushake bwa buri wese muri mwebwe. Niyo mpamvu rero ukwiye gusaba uwaremye umuntu ngo aguhindure
aguhe umutima mushya, ubashe gukunda abo mu muryango wawe, maze ubitse amarangamutima menshi muri abanki y'urukundo ya mugenzi wawe, bityo bizakurinda kuzagera aho umwanzi ari kugeza ingo nyinshi agusenyera umuryango. Ikiganiro cyacu kirangiriye aha, naho ubutaha wari kumwe na Gata Ruhangara. Uwiteka mwami wacu, ndagusaba ngo ufashe imiryango irimo guteraganwa n'umwanzi, ngo ugenderere abayigize, ubibutse inshingano yabo, kandi ubafashe guhinduka, bongere bagire umunezero mu muryango wabo, ubabere ijuru rito biteguriramo iyo tugiye gutaha vuba bidatinze. Ndyambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Tekereza neza, ugire ubuzima. Ese bireba ndaye? Nawe birakureba. Kumva re! Tega amatwi, byiteho. Nawe birakureba, twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4.